mwanya wo kuganira mwagize neza ko mwaje hanyuma abararitse abandi bagize neza cyane nkuko ngiye kuvuga nkuko bisanzwe turi gutangirira gusubiza ibibazo uyu munsi ikibazo cya mbere kiravuga ngo umuntu aramutse yubakanye n'umuntu udakijijwe atabizi akabimenya nyuma akagerageza kumusengera no kumwihanganira bikagera igihe nawe umutima we unanirwa bikabije yakora iki yakomeza kuba muri ubwo buzima bushobora no kumutera indwara zo mu mutwe cyangwa urupfu kubera gutekereza cyane igisubizo icya mbere harimo uburangare muri fiyansaye ni gute wageze ubwo ubana n'umuntu udakijijwe gute ikibazo nta fiyansaye dukora fiyansaye yakozwe neza witeguye kwakira urugo mu bice bitatu umwuka ubugingo n'umubiri ntabwo yakwishushanya umwaka ibiri utaramenya niba akijwe cyangwa adakijijwe hanyuma kwihangana ntibigira iherezo bibiri iravuga ngo ni ukugeza aho umwami wacu azazira hanyuma ikindi ni ukureba ko nawe udafite ibyo bakwihanganiyeho ikindi gisubizo kuri iki kibazo ni byiza ko ushaka umukansara akagufasha hanyuma icyanyuma kuri iki kibazo ntabwo twaguha inama ngo wicare utegereze urupfu cyangwa se ugere ubwo urwara mu mutwe ushobora kujya ku ruhande ukivuza ugakira ariko sinakubwira ngo hita utandukana kujya ku ruhande biremewe iyo hari mwihohotera ntuzategereze ko bagukuraho ijosi iyo bikugejeje aho ushobora kurwara mu mutwe ntuzategereze ko banza kugendera oya ushobora ku iyo waciye muri ya nzira yose waramusanze ari wenyine ugashaka babiri cyangwa batatu ukabibwira itorero ukabona biranze ushobora gufata umwanzuro wo kujya ku ruhande nta cyaha waba ukoze ikibazo cya kabiri kiravuga ngo umugabo aramutse akubwira imishinga minini ariko nta bushobozi bw'amafaranga afite bwo kuyishyira mu bikorwa nta n'aho ateganya gukura ayo mafaranga yo gushyira mu bikorwa iyo mishinga wamushyigikira urugero ku kujyana gusura ibibanza cyangwa inzu zigurishwa kandi mubizi neza ko nta mafaranga mufite yo kubigura igisubizo hari ugusura mu buryo bubiri hari ugusura kugira ngo ugire igitekerezo cy'umushinga hanyuma hari ugusura byuzuye kwirarira yari ukugira gusa ngo wirarire ikibazo nanjye numva nabaza ni iyihe mpamvu yo kujya gusura hanyuma abadamu bamwe bagwa mu mutego wo gupangira amafaranga ari uko yahageze habanza imbanzirizamushinga hagakurikiraho gushaka ubushobozi hanyuma hakabaho no gushyira mu bikorwa umushinga ntabwo habanza amafaranga habanza imbanzirizamushinga hagakurikiraho gushaka ubushobozi hanyuma hagakurikiraho gushyira mu bikorwa hanyuma ikindi kuba umufasha ntibifite aho bigarukira ni ukuba umufasha muri byose abagabo biyumva neza iyo abadamu babari iruhande bumva bashigikiwe batabaca intege hanyuma muri iki kibazo harimo ikintu gihishemo nkoresheje gukeka umudamu ashobora kuba yarijejwe ibitangaza igihe kinini hanyuma akaba yarageze igihe acika intege akaba yabajije ikibazo muri ubu buryo ariko hahishemo igikomere ikibazo cya gatatu ni gute abashakanye bafatanya stress management igisubizo stress ikizwa
n'ikiganiro cy'ukuri kigera ku marangamutima, ikiganiro cy'ukuri. Ikindi ni ugukorera mu bufatanye, kubera ko umuntu ashobora gutahana niwe ugahita umwibutsa n'izindi nshingano atujuje utazi stress afite uko ingana. Ikindi ni ukubaka umuco wo kuganira, kunganirana muri byose, mukitoza kunganirana. Umunsi umwe nagiye gukoresha imodoka mu Gasyata, ndeba abakanishi muri garaje ukuntu bitwa, bariho barakora aryamye munsi y'imodoka, kandi ababosi babahagaze hejuru. Nakubwiye iminota 30 ugomba kuba ushoje, mfite urugendo mu ntara. Hanyuma saa sita ndeba ukuntu babazaniye ibigori muri garaje, akakijya vuba vuba agahita arenzaho amazi, mpita mfata umwanya ntekereza ku bagore babo. Umugore we ashobora kuba atazi ko ubu stress umugabo arimo gukoreramo n'iy'ababosi bari kumushyiraho. Hanyuma ntekereza ko icyo gihe no kwitaba telefone ntibyapfa gushoboka. Hanyuma umugore agahita amubwira ko uwo mugabo adatanga keya. Mana keya. Keya y'umuntu yiriwe munsi y'imodoka, keya y'umuntu yakoze imodoka ikamunanira agataha adahembwe, yavunitse uko yavunitse. Ibyo mvuze bishobora kuba no ku mudamu. Mu by'ukuri natahanye umubabaro mwinshi, nibaza ubuzima igisobanuro cy'urugo, nako ndabyibutse. Hari igihe umugore akorera muri stress ingana icyo, cyangwa umugabo agakorera mu ngana icyo, iyo mugenzi we atazi kukuruhura, azi kugucira urubanza gusa, azi kuvuga ibitagenda n'ibyo utujuje, urwo rugo rurabije. Hanyuma biba byiza iyo mufite plan d'action, buri gikorwa kikagira isaha yacu. Hanyuma hari akandi kantu kitwa to do list, n'akantu wandikaho ibikorwa byose uri bukore umunsi ku munsi, ukagenda ubivura ibyakozwe neza, ibyo utasoje ukazabitangiriraho ejo. Abafite smartphone ntekereza ko biroroshye cyane, muri telefone ushobora kugatereshaje to do list. Tujye ku nsanganyamatsiko yacu, iravuga ngo gukunda no kunezeza uwo mwashakanye. Gukunda no kunezeza uwo mwashakanye. Icyanditswe dufite, ni dufite ibyanditswe bitatu, reka mbisome. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto bice 13 umurongo wa 4 kugeza ku murongo w'8, haravuga ngo urukundo rurihangana rukagira neza, urukundo ntirugira ishari, urukundo ntigwirarira, ntigwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyago, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntigwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo gwishimira ukuri, rubabarira byose, gwizera byose, gwiringira byose, gwihanganira byose. Urukundo ntabwo ruzashira, guhanura kuzarangizwa, no kuvuga izindi ndimi kuzagira iherezo, ubwenge nabwo buzakugwaho. Hanyuma imigani 5 umurongo wa 18 na 19, imigani ibice 5 umurongo wa 18 na 19 haravuga ngo isoko yawe ihigwe, kandi wishimire umugore w'ubusore bwawe, nk'imparakazi ikundwa n'insirabo nziza, amabere ye ahora kunezeza, kandi ugiye wishimira cyane urukundo rwe. Rwandiko rwa mbere rwandikiwe Abakorinto bice 7 umurongo wa 4, urwandiko rwa mbere rwandikiwe Abakorinto bice 7 umurongo wa 4 haravuga ngo kuko umugore adatwara umubiri we, ahubwo utwagwa n'umugabo we, kandi n'umugabo nawe adatwara umubiri we, ahubwo utwagwa n'umugore we. Amen. Tugiye kuganira gukunda no kunezeza uwo mwashakanye. Abantu benshi iyo bavuga urukundo rw'abashakanye ntabwo baruvugaho rumwe. Abantu bamwe bavuga urukundo nk'aho ari uguhora wishimye, useka, ukina, romantike, ibintu biri byiza gusa. Hanyuma muri inyigisho nifuza kuvuga urukundo nk'uko Bibiliya iruvuga hagati y'abashakanye.
Ikindi muri inyigisho harimo gukunda mugenzi wawe ufasha icyitegererezo kuri Kristo n'itorero. Nibyo ndi bugarukeho cyane. Hari ibintu by'ingenzi twakwigira ku rukundo rwa Kristo n'itorero. Icya mbere ni ugukunda umuntu ukanamwitangira. Yesu yaritanze ava mu ijuru asiga byose aza gupfira twe abanyabyaha. Bibiliya iravuga ngo bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akagitangira akaripfira ku musaraba. Icya kabiri ni ukubabarira nta kondisiyo. Hari abantu iyo bashwanye ahita mwandikisha nyandikira unsinyire kutazongera. Kristo ko ataragusinyisha ni intege nkugira buri kwezi kandike kuvuga buri munsi. Icya gatatu twakwigira kuri Kristo n'itorero ni ukumukuyakuya, ni ukumwubakamo icyizere hanyuma ukamuhinga mu ibyo abura. Hanyuma icya kane ni ukutamubangikanya. Nahoze ntekereza ukuntu Bibiliya ivuga ngo Yesu agiye kujya mu ijuru yavuze ngo sinzongera kurya, sinzongera kunywa. Kristo akunda itorero arishizeho ubwenge n'ibitekerezo byose, nta nubwo yongeye kujya no kunywa kugeza igihe azabonera itorero. Niyo umukristo atangiye kuvangavanga imyizerere akavangavanga ibintu, Bibiliya imufata nk'umusambanyi. Uyu munsi uri mu isi, uyu munsi uri umukristo, ejo wanywa inzoga, ejo wagiye mu bindi, uravangavanga ibintu byose n'ubukristo ntabwo bivamo. Hanyuma muri mu Befeso 5 uhereye kuri 25 ugeza 33 niho ndimo gukura ibi ndi kuvuga. Haravuga ngo ukunda umubiri we aba yikunda. Ni ukuvuga ko ugomba gukunda mugenzi wawe nk'aho ari wowe, ukishira mu mwanya we. Hanyuma ikindi ni ugukora byose ku bwa Kristo. Nahoze ntekereza iyo umuntu adafite uwaha raporo akora amakosa menshi. Abagabo bari hano, haleluya, hirya yuko turi abagabo hari indi mugabo yitwa Yesu. Abadamu mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira Kristo. Hanyuma Kristo mujya muhura mugasabana ku bw'urugo rwawe ukamuhana raporo y'urugo rwawe. Ibyakugoye ubijyanaye ni kuri Kristo cyangwa uhita ubibwira abandi? Iyo uhura na Kristo buri munsi umubwira ibibazo by'urugo rwawe, umushimira ibyagenze neza, umusaba umwifato uko wabigenza kugira ngo wubake neza, biba ari byiza cyane. Hanyuma ibi bishoboka gusa ubwo ngeze ku murongo wa 33:31 haravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata. Ibi bishoboka gusa iyo umuntu yasize akabana na mugenzi we akaramata kandi bakaba hamwe, hanyuma bakaba umubiri umwe. Hari abantu benshi bakomeza kwitwara nk'igihe bari bakira abasore cyangwa bari bakira abakobwa kandi yarashatse. Ni byiza ko umuntu asiga. Hanyuma kuba hamwe muri iki gihe, hari abantu bakorera i Karongi, urugo ruri mu Mutara cyangwa ruri i Kigali, ntekereza ko ukwiye, Imana yoroheje ibintu, ushobora gukoresha indi koranabuhanga ariko byibuze ukavugana n'abana, ukavugana n'abari mu rugo, mukagerageza gukomeza kurinda uko kuba hamwe. Hari abandi bakorera inyuma y'igihugu, ntekereza ko kuri ubu kuba hamwe na mugenzi wawe ntibigisaba gusa ko muri hamwe, mushobora gukoresha inzira nyinshi mukaba hamwe. Hanyuma iyo uru rukundo ruhari ruri hagati ya Kristo n'itorero, hari ibintu rukumira, hari ibintu bitashoboka, hari ibintu bitabangikana. Cya mbere no gucana inyuma, ntabwo waca inyuma mugenzi wawe Kristo ahari, ntabwo byashoboka. Ukundisha Kristo umutima wose n'ubwenge n'imbaraga. Ikindi ntabwo watesha agaciro mugenzi wawe, kuko mubana nk'uko ukwiye kuba Kristo abana n'itorero. N'amagambo akomeretsa wayavuga wabanje gutekereza neza. Ikindi kwikunda kumwe mu bashakanye
ntabwo byashoboka Kristo ahari. Hanyuma ikindi, ihohotera mu magambo cyangwa mu bikorwa ntabwo byashoboka Kristo ahari. Ibi bintu byose mvuze nubibona mu muryango ni abusanse ya Kristo, ni ikimenyetso kigaragaza ko Kristo atari aho hantu. Aramutse ahari, ibi ntibyashoboka. Hanyuma ni iki cyerekana urukundo rw'ukuri mu bashakanye? Pawulo hano yatubwiye ibintu 15, sinzi niba ndi buvuge kuri buri kintu muri ibi 15. Yaravuze icya mbere, ntangira nigeze kuvuga ko abantu benshi basobanura urukundo nk'ahantu ho guhora museka munezerewe atakibi cyahagera. Yego, ababifite Imana ishimwe, ariko hano Bibiliya yatubwiye ngo urukundo rurihangana. Nicyo cya mbere, urukundo rurihangana. Ntiwakuba ku rukundo udafite ibyo wihanganiye, ntiwakuba ku rugo udafite ibyo wihanganiye. Mu rukundo harimo kwihangana. Hanyuma ntabwo abantu bafite ubushobozi bungana bwo kwihanganira ibibazo. Abantu babiri bahura n'ikintu kimwe, umwe agahita ajya indera, undi nawe ukabona arakomeye ntacyo yabaye. Aya materaniro n'ibitubamo bikwiye kutwubakira ubushobozi bwo kwihangana ku kigero kiri hejuru, kuko mu rugo bisaba kwihangana. Umbajije nakubwira ngo urugo rwubakwa no kwihangana. Abantu bazi ku rugo rero ari romantike gusa, muhora muhoberana, musomana, museka, muhana impano gusa, nagira ngo mbibutse uyu munsi ko bisaba no kwihangana. Icya kabiri, urukundo rugira neza. Ugirira neza uwakugiriye neza, ukagirira neza n'uwakugiriye nabi. Hanyuma itegeko ry'Imana ridusaba kwirinda kwitura umuntu inabi yabagiriye. Abaroma 12 umurongo wa 21 haravuga ngo ikibi cye kukunesha, ahubwo uneshesha ikibi cyiza. Mugenzi wawe nacikwa usabwa kumugirira neza. Urukundo rurihangana rukagira neza. Nugirira neza gusa uwakugiriye neza, cyangwa ukaba mwiza kuko mugenzi wawe yakugiriye neza. Yesu yaravuze ngo n'abapagani niko bameze. Nabo niko babigenza. Wibuke ko ibyo dukora ni hagati ya Kristo n'itorero. Icya gatatu, urukundo ntirugira ishari. Nyambona abantu bubatse babaho mu marushanwa. Kuki waguze imodoka imeze gutya, nanyu ugomba kungurira nk'iyi. Kuki waguze telefone nk'iyi, nanyu ugomba kungurira nk'iyi. Cyane cyane abantu bavuye kure bafite ibirarane muri bo. Abaho mu marushanwa. Ahora acunganye na mugenzi we. Mu rukundo nta marushanwa abamo. Urukundo ntirugira ishari. Njye nabonye umugabo yagiriye ishari umwana we w'agahinja. Ngo ntibakimuha keya, ngo keya yose ngo yagiye ku mwana. Umuntu ufihira umwana yabyaye koko, narumiwe. Yego niwitabweho, ariko iyo bigeze igihe ufuhira umwana wabyaye, na ukabije kabisa. Ubukabije. Icya gatatu, icya kane, urukundo ntigwirarira. Hari abagabo cyangwa se abagore basezeranya bagenzi babo ibintu bitazabaho. Ndagukunda, nzaguha paradizo, na Yesu ntarayi tujyanamo. Iyo paradizo wazayikurahe koko? Ko mu rukundo habamwo ibintu bimwe mu rugo, mu kubaka urugo habamo ibintu bitunguranye bimwe utazi uko bizaza. Hashobora kuza indwara itunguranye, uyu munsi ushobora kuba ufite akazi keza bakagusezerera. Uyu bintu bihora bihindagurika, nta kontrole tubifiteho. Iyo wizeza mugenzi wawe ibintu bitazabaho, ukabaho ubuzima bwo kwirarira, ntabwo ari byiza mu rukundo. Gerageza ubanze ube wowe. Ari umuntu umwe urugo rwasenyutse bapfuye ikintu kimwe. Ni ikintu umugabo yasezeranije umugore mu kwezi kwa buki, hanyuma barinda babyara 4 ataragisohoza. Abadamu, abagabo nagira ngo mbibutse, abadamu akantu kose katakemutse kaba gapendinze ahantu.
Shaka muzabimaze imyaka 40 mwubatse azakakwibutsa. Bagira impano yo kutibagirwa. Gerageza ureke kwirarira ube wowe. Niba ari kijumba ni mugisangire gutyo. Hanyuma musengere ejo hazaza Imana izabaha umugisha. Ariko wowe kubaho ubuzima bwo kwirarira. Hanyuma ikindi ntigwihimbaza. Hari abantu mu rugo ahora yivuga ibigwi. Agashaka ko bamuramya. Ukurebe ku inzu ninge nayubatse naravunitse. Nyene warakoze wayubatse mu nyungu z'umujyango. Uru rugo ninge rutunze. Yego Imana iguha umugisha ko ari wewe Imana yacishijeho umugisha w'urugo. Vye kukuzamurira naringe n'ubwibone. Kwihimbaza n'umuntu ushaka ko bamuramya kubw'ibyo yakoze. Hari ubwo Imana ifata imigisha y'urugo iy'abana n'umudamu ikayinyuza ku mugabo akaba ari we yinjiza. Ishobora no kwinyuza ku mudamu akaba ari we yinjiza. Iyo bikuzamurira naringe n'ubwibone ukwiye guhura na Yesu. Icya gatandatu ntirukora ibiteye isoni. Gukora imibonano mpuzabitsina ukurikije ibyo wabonye muri pornografi. Hanyuma ugakora ibikojeje isoni abantu batakureba cyangwa bakureba. Hari n'abantu nabonye ba ibiteye isoni kuri bo ntacyo bibabwiye. Hari n'ibindi bikojeje isoni. Nibaza ko abantu batabanza gutekerezaho. Maze imyaka nka 12 nkora ivuga butumwa rikoreshejwe itangazamakuru. Hari genya ndeba umuntu icaye imbere ya kamera. Ari haravuga ibintu ku mugabo we cyangwa ku mugore we. Uyu muntu aratekereza ko mu myaka 30 ibintu bazabigarura. Abantu bakoresha Facebook mwabonye ko udufoto two mu myaka 5 ishize batugarura. Mutekereza ko ibi biganiro dukora babibikaye ko tutahaza. Urabizi ko abana bawe babaye ba ministri n'abandi bakomeye ibi biganiro bazabigaro bikabacisha bugufi. Boris ministri w'intebe w'u ababyeyi be baraba diplomate muri Kenya. Hanyuma uriya ari umwana muto yiga muri gardienne bari gukina akina yicaye hejuru y'umwirabura yafashe amatwi yabayifarashe. Ejo bundi yamamaza ko gafoto barakagaruye. Aravuga ngo afite racisme yanga birabura ikimenyeso yarabivukanye reba n'umwana uko yarameze. Ninde yababeshe ko kamera ivura ibikomere. Mushaka abashumba banyu, mushaka abakansara, mwe kuvuga ibintu byose mu itangazamakuru. Hari igihe bazabibagarurira mu buraho murebe. Ibintu mu postinga byose ujye urebe ko hatarimo ibikojeje isoni. Uyu munsi urashari muto urambara uko ubonye ntacyo bitwaye ariko wibuke ko aya mafoto bazagarurira abana bawe n'abuzukuru bakavuga ngo dore mama wawe uko yitwaraga. Urukundo ntirukora ibiteye isoni. Hanyuma ntirushaka ibyago. Icya karindwi. Iyo bavuze ntirushaka ibyago bavuze ko kizira kwikunda mu mutungo igihe wumva ibyiza byose ari wowe byabanzirizaho. Icyo gihe urukundo ruryoha iyo rutari sansinike ku muntu umwe ahubwo rusangiwe hagati y'abantu babiri. Ishamunani ntiruhutiraho. Iki gihe ni igihe hafatwa ibyemezo mu muryango bihubukiwe bitatekerejweho neza. Hari abantu bivumbura, hari abantu bafata ibyemezo batabanje gutekereza kandi ibyo byemezo bikazagira ingaruka ku muryango wose. Icyashenda ntirutekereza ikibi ku bantu. Hari abantu bafuha babujije abagore babo gukora kugira ngo abagabo batazabona ubwiza bw'umugore bo kamutereta. Hari n'abagore bafuhira abagabo. Ubundi gufuha ufuhira ukunda ariko iyo gufuha kurengereye abademoni bakwihisha inyuma bigasenya urugo. Kuba ukunda umuntu wawe ukamwitaho ukamukurikirana ni byiza cyane ariko iyo gufuha gutangiye kuvuga ngo hajya ngo ninde ngo mwari muvuganye ninde musuhuzanije uriya muntu mwa umuntu akabaho afite umuntu umwe yaramamagaye yarambwira ngo urugo rwananiye nako urugo rwari rwasenyutse. Noneho hari habaye iki? Yarashatse
ashaka umugabo afite abandi bana rero hanyuma kubera ko uwo mukobwa yaragize ikibazo cyo kuba wenyine akaba hari impfubyi yumvaga azakunda umugabo we ku kigero nyine cya nyuma cyo gukunda ariko ntiyamenya ko cya gihe cy'ubupfubyi hiyubatsemo indi karagita itari nziza icyabaye ni iki umunsi umwe yabyutse asanga umugabo n'abiwabo n'umugabo baba mu rugo bose bazinze bagiye bimutse hanyuma arabamugaye avuga ati habaye iki urabona abazungu n'abantu nyine b'abanyakuri bavuga ngo uratwete upfa uduheze umwuka ntabwo dushobora kubaho muri gereza twaje kubaka ariko ntabwo dushobora kubaho muri gereza uzi gukunda umuntu ukageza ubwo abaho nko muri gereza kuki wicaye kuko usetse kuki umuntu agahora yisobanura ubwo buzima buragoye ntirutekereze ikibi ku bandi aba bantu babona ibintu mu buryo buri negatifu ntabona ibintu mu buryo bwiza abibona mu buryo kuri we ibintu byinshi abibona mu buryo bubi iyo usetse ni bibi niyo wicaye ni bibi niyo uvuze ni bibi ibintu byose abibona mu buryo buri negatifu biterwa rero n'indorerwamo wambaye ubu ndamutse nambaye indorerwamo z'icyatsi nabona ibintu byose hano ari icyatsi banza urebe niba gufuha kwawe kudatewe n'akahise kawe karimo gukomereka icya cumi ntigwishimira gukiranirwa kw'abandi hari abantu babaho mu rukundo bategana imitego iminsi izakwereka ushobora mutega imitego hanyuma ngo bizagende gute kumutega iminsi no kumutega imitego ntacyo bimaze mu by'ukuri cumi na rimwe ahubwo gwishimira ukuri hari abantu badakunda kubunganira cyangwa ubaha igitekerezo iyo umuhaye igitekerezo gihabanye n'ibyo yatekereza kuri we nikosa hanyuma hari abagabo bamwe nzi hari n'abagore bahisemo kubaho bwa buzima navuze ejo bwo gutanga raporo yeditinze akavuga ibyo mugenzi we ashaka ko yumva kubera arabizi ko mugenzi we ntahabwa igitekerezo icyo yatekereje nicyo ni byiza ko umuntu aba umunyakuri cumi na kabiri rubabarira byose hari abantu bagendana ibintu bananiwe kubabarira bakaba barashizeho amahame mu rugo atarimo imbabazi hano kirazira ko umuntu atahasambire ibyo ni ihame mwashizeho hanyuma se bisi nizibura najya gutega agatinda bizagenda bite uzarebe ko amahame mwashize mu rugo yose ari mu rukundo hari igihe umugabo abwira umudamu akamubwira ngo umunsi uzibesha ntiwumvikane na mama wanjye uzamenye ko utazaruraramo akitwararika ku mugabo akitwararika no kuri nyirabukwe rubabarira byose hanyuma cumi na gatatu gwizera byose ejo nababwiye ko urugo rwubakwa n'icyizere ugirira mugenzi wawe igihe cyose utakimwizera ukarara muri telefone ye ugahora ukamushyiraho ubutasi kugira ngo umenye ubuzima abayeho ntekereza ko icyizere iyo gisenyutse uwa mbere bigiraho ingaruka ni wowe ubwawe utizeye mugenzi wawe cumi na kane wiringira byose uwa mbere dushyiraho ibyiringiro ni Imana data wa twese ariko nanone niba mu rugo hari ibibazo mufite hari ibyo mutarageraho yego murashakodesha ntimufite ubushobozi buhagije kuki utiringira ko ejo bizaba ari byiza kuruta uyu munsi ubwa mbere twiringira n'Imana ariko tugomba no gufatanya kugira ibyiringiro ko ejo ari heza kuruta uyu munsi twebwe twubatse urugo ku wa gatandatu ku cumweru umuhanuzi azindukira mu rugo araza aratubwira ngo Imana irambwiye ngo mugiye gutangira ishure kandi rizatinda
ngira madamu bamukoreye icyayi vuba atahe kubera ko nari narahuye n'ibintu byinshi bibabaje numvaga noneho ngiye kurambura amaguru nkicara nkaruhuka iryo shuri ko ryabaye hora twamaze imyaka irindwi ngewe na madamu twese nta n'uwugira akazi nta n'uwuhembwa igihumbi dukodesheje nta batubwiye ngo azatwishurira inzu nta batubwiye ngo azatugurira ibiryo nta batubwiye ngo azatwambika tubyara kabiri abana bajya kwiga twese nta uhembwa n'igihumbi hashimwe imana ibeshaho ubu dutangiye kumera neza kwizera byose kandi gwiringira byose komeza ububaka urugo mu byiringiro ejo ni heza kuruta uyu munsi iki gihugu twacinjiyemo kidasa neza cyane mu by'ukuri 4-5 kugeza nka 2005 ntabwo u Rwanda rwari rushimishije none ubu rurahururirwa n'amahanga yose ni igihugu kimwe umuntu ashobora kwishimira ko ari igihugu cye Imana yabikoze ku gihugu yabikora ku muryango wawe yabikora ejo ku itorero hanyuma 15 gwihanganira byose ni ukumenya ko mugenzi wawe agizwe n'ibyiza akagirwa n'intege nke ukwiye kubaho witeguye ko ari byo uzihanganira mu rukundo rwanyu ni byiza kubaho witeguye ko hari byo uzihanganira kubera ko hari gihe reka ntange urugero murareba toya kanseri ukuntu iri kuzamuka ku kigero kitabaho diyabete imeze nabi n'ibindi bintu byinshi hashobora kuza ikigwara mu muryango hashobora kuza ibyiza cyangwa ibibi ni byiza kumenya kwihangana Bibiliya tubwiye ngo urukundo ntabwo ruzashira guhanura kuzarangizwa no kuvuga izini n'imikuzagira iherezo ubwenge nabwo buzakugwaho ariko urukundo ruzahoraho urukundo nigogere mu muryango kandi twubakire ku rukundo bizaba byiza mu magambo twasomye harimo sexuality hanyuma muri aya magambo twasomye isoko yawe ihigwe unezezwe n'umugore wo mu buto bwawe ndashaka kuvugamo amagambo arindwi icya mbere isoko yawe ihigwe iyo ni irya mbere bwa mbere mbere y'ibindi ugomba kuba wifuriza mugenzi wawe ibyiza hakaba ari ikiganiro kimwubaka mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina kimuremamo ibyishimo n'umunezero ugaha agaciro isoko yawe kubera ko mwibuke ko Bibiliya yandikiwe mu burasirazuba bwo hagati ikintu kimwe kigaragaza ubukire ni uko umuntu yabaga afite isoko afite iribage afite n'imva n'abantu bake babaga babifite kubera ko ni igihugu cy'amabuye gucukura ukabona iriba amariba yose mwagiye musoma muri Bibiliya muri Isirayeli yabaga afite metero ziri hejuru y'ijana kugira ngo bagere ku mazi nta muntu yabona isoko atacukuye iyo bavuga ngo isoko yawe ihigwe ni imvune wakoze kugira ngo ugere kuri iyo soko ni imvune wakoze kugira ngo ugere kuri ibyo byiza ibyo bikwiye kurindwa hanyuma icya kabiri wishimira umugore wo mu busore bwawe uwo gukunda kwawe kwatangiriyeho uwo wahaye indahiro cyangwa mwasezeranye iyo umuntu mwatangiriyeho gukunda muba mugiranye igihango kandi icyo gihango nacyo kigomba kurindwa kirazira kumugereranya n'abandi ngo utesha agaciro igihango mwagiranye iyo usambanye uba wishe isezerano ubuvuye mu muhamagaro ubutatiye igihango wishimira umugore wo mu busore bwawe hari iyo umuntu ajyamanye n'undi bwa mbere hari umusemburo uba declaration wituze kandi uza rimwe gusa nta uwo musemburo ntuza kabiri mu buzima uza rimwe gusa umuntu watangiriyeho gukunda ntushobora kumwibagirwa ubuzima bwose umuntu mwajyamanye bwa mbere uzarinda usaza utamwibagiwe hano Bibiliya tubwiye ngo wishimire umugore wo mu busore bwawe muri Maraki haravuga ngo nabaye umugabo wo guhamya uburiganya wakoreye mugenzi wawe ni ikintu cyo kwitondera hanyuma icya gatatu bavuze ngo amabere ye ahora kunezeza amabere ye ahore
akunezeza. Mwibuke ko hano amabere ahagarariye apparence physique. Ubwo harimo kunyugwa kandi bisobanuye urukundo rudahindagurika. Nagira ngo mbibutse ko ibintu abantu bakunda bigenda bihindagurika bitewe n'igihe. Hari igihe mu itangazamakuru bavuga ko umugore mwiza ari upima mu nda zero, abagore bacu bakaba kuri pressure, bakarara banywa indimu, bakiyahuza siporo, bagakora niyo muganga atabandikiye, ejo igifu kigatoboka, ngo kubera ko itangazamakuru ryavuze ko ari mu nda zero, ejo tugahindura. Mu itangazamakuru bakavuga ko umugore mwiza ari uteye nk'igisabo. Iyi stress muzayikizwa n'iki? Amabere ye ahora kunezeza. Apparence physique ni kunezeza kubera ko iby'isi igendera standards z'isi zirahindagurika buri gihe. Abantu bize nutrition mu minsi ishize bavuga ko kurya amagi bizana cholesterol bibyibusha. None baravuga ngo mubinanura amagari. Ni ibintu bihora bihindagurika. Birababaje ko abakristo bafata standard yo kubaka bakurikije ibyo media yavuze. Apana uburyo bahisemo kubaka bo ahubwo ibyo media iri kuvuga. Ntambwa ari byo. Icya kane, ujye wishimira cyane urukundo rwe. Hano nagira ngo mbibutse ko urugo ku mugabo cyangwa se umugore bikwiye kurenga urwego rwa sexuality. Abadamu ntabwo bakunda sex, bakunda gukundwa kazwa. Sex ni celebration, ni guselebretinga ko muri inshuti magara, ni ugukunda ko wamuhaye umwanya, nibyo bakunda. Hanyuma iyo urebye umugore ugahita ubona sex gusa, ushobora kugwa mu mutego wo kutishimira urukundo. Kubera ko nyambona abagore bishimira ko bari romantike. Ni umuntu ugenda unyanyagiza urukundo, hanyuma akakubwira neza ariko no ku kazi yabwiye neza abandi batanu. Nure nubona ari romantike uzajya ureba kuri wenyine, kuko ari igihe aba romantike ahantu hose. Bene abantu bameze gutya abagore barabakunda. Ariko umuntu umwe, umugore n'umugabo bagiye gusura parike, hanyuma bakora teste ku nyamaswa ebyiri. Babona umukumbi w'isha twa tuntu tujya kumera nk'ihene, hanyuma bafata ibuye baritera hagati muri uwo mukumbi watwo, twose turanyanyagira. Murabizi ko duhorana ihungabana ryo guhigwa. Hanyuma umugore atangira kubwira umugabo ngo ariko ngo urareba ukuntu uriya muryango wubatse nabi, ngo byibuze umugabo wo muri uriya muryango ntashobora kurinda bariya bana n'umugore we. Umugabo araceceka, barakomeza barasura, babona ahantu hari intare ebyiri, ingore n'ingabo. Ingabo ihugiye hariya ititaye ku mugore wayo, ubona nyine itari romantike. Noneho umugabo afata ibuye ajugunya kuri ya ntare y'ingabo, no kuri ya ntare y'ingore. Ingabo ihita irahaguruka iratontoma, hanyuma umugabo aramubwira ngo ruriya ni rwo rukundo rw'ukuri. Nubwo ubona atari romantike cyane, ariko nagira ngo nongereho kandi, abagabo nyine twige kubivuga kubera ko amatwi y'abagore arafunguye kuva muri Edeni kugera uyu munsi. Niko bimeze. Umugabo aremwa yasanze ibintu ari akavuyo, ishyamba ridakoreye, inyamaswa zitisa amazina, ibintu abishyira ku murongo, agendana n'Imana barabikora. Hanyuma igeze ku mugore, umugore we yaremwe, ibintu byose byaragiye ku murongo, akangukira ku mutoma uvugitse neza. Urakara ko mu mara yanjye uzitwa umugore kuko kuva uwo munsi amatwi arafunguye. Rero abagabo, kuba ukunda umugore wawe ugerekeho no kubivuga bizagufasha. Wishimire urukundo rwe. Hanyuma icya gatanu, ikintu cy'agaciro mugenzi wawe yaguhaye ni uko yakwihaye. Ashobora kuba atazi guteka, ashobora kuba atagira isuku nyinshi, ashobora kuba atari umuntu
uzi ibintu bya hatari ariko ikintu cagaciro ukuye kumwubahira nuko we yakwihaye ibindi uzabimwigisha ibindi muzabifatanya ikintu cagaciro kuruta ibindi n'ubuzima bwe yaguhaye birababaje rero uko ufata ubuzima bwe ukabufunyanga ukabuta muri pubere wabugize nabi cyane kuba yarasize iwabo akagusanga ni ibintu ukwiye kuba icya gatandatu bikiri muri iriya mirongo twasomye nuko kizira kwimana kirazira kwimana umubiri ubundi ntabwo ucuruzwa iyo mutumvikanye ugahita umufungira umuriro n'amazi ubu umugore yicuruza mu buriri aya n'abagabo nabo bicuruza niba utari umupfubuzi ngo ube wicuruza Bibiliya yatubwiye ngo umugore ntatwara umubiri we utwagwa n'umugabo hanyuma n'umugore nawe n'umubiri w'umugabo nawe utwagwa n'umugore kuba hari ikintu mutumvikanyeho kirazira gufunga amazi n'umuriro yego abagabo bakunda imibonano mpuzabitsina kuri 70% mu gihe abagore ari 20% kandi mu gihe cy'uburumbuke nubwo bimeze gutyo mugomba kugabanira hagati ni byiza ko mukora imibonano mpuzabitsina myiza iteguwe kandi mu rukundo mutanakoresheje ibyo mwabonye muri filime hanyuma imibonano mpuzabitsina y'abashakanye ntabwo ikwiriye kubaho ari ukwinezeza kumwe mu bashakanye hoya siko bikwiye kuba bimeze ahubwo ikwiye kubibanezeza mwese hanyuma mukamenya ko ari igikorwa cyo kuramya Imana ntekereza ko Imana yasista Imana ikurikiranira hafi kuko niba ibifuhira iyo bikozwe nabi ikababazwa n'uko bitagenda niba bishobora gusenya urugo bikwiye kwitabwaho reka mbaho urugero hari amakampani akomeye ku isi yasenywe n'uko abantu bagiye mu buraya hari ibihugu bikomeye byagiye bisenywa n'uko abantu bagiye mu busambanyi aha hantu niho hahisha umunezero wo ku kigero kiri hejuru ni naho hahisha umubabaro uruta indi mibabaro Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen nagira ngo dusenge data mu izina rya Yesu turagushimiye uyu mugoroba birashoboka ko tudakundana nk'uko ijambo ryawe rivuga utubabarire aho twikunda kandi tutakunze bagenzi bacu nk'uko Kristo yakunze itorero akaripfira ku musaraba dushoboze gukunda nk'uko ijambo ryawe rivuga kandi dushoboze kubaho ubuzima bukiranuka kugira ngo uri wa munsi tuzahagarara imbere yawe tutazaba dufite isoni cyangwa se kimwaro tuzahagarara umutima utaducira urubanza ingo zacu zihe umugisha dushoboze kubakira kuri wewe mu izina rya Kristo Yesu amen Mani shimwe dukomere imana yacu amashyi